Urakaramukana imiri mu kanwa. Arakubwiye ngo urakaramukana imiri mu kanwa. Zibaho bro. Umva mbwira mushenzi, urongera kuntuka ndahita nguhaza. Atari so wabyaye akana k'agakobwa gatandamye amatako n'amaguru gatandaraje ku muhanda, buri wese aza akibonamo wa pedo. Mana nyagasani. Mana ni sosi. Wowe ni so. Wowe ni nyoko. Kanyokora inyo mu gitoki. Ese ubundi mwabagabo. Kagazo bw'amaguru amuhira imbere. Kamwe wagira ngo karasasa. Gasa rwasenya amadari gas urusara abasaza bakuri inyuma bagusaba gusohoka kubera ikizu kintu tsusuza. Muzaseka sasuza sutaraye mu gasutu akajya kwanika ku muyaga kubera kokerwa wa hene. Uri kumbaza iki? Uyu mushenzi wagira ngo afite minerval yo gutukana. Aratukana wagira ngo ni umutwe. Amatama bagutututse ibiti bakagutambikana mu muhanda, bagutambitse bagutambikanye mu ngorofani, bakagenda bakakujugunya mu gishanga, imbwa nazo zikakwangana zikurye ukaribwa n'imisuna. Ikintu cya mbere kiye kinzanye hano gushiza umutekano muri nonse. Nta ngegera zijya zishyuza umutekano aha ngaha. Ingegera ndi wa mushenzi. Ingegera ni wowe na so babyaye akana k'agakobwa bakagata ku muhanda kagatamba mu matako n'amaguru kagatungereza umwoyo ku muhanda, buri wese akajya aza yinjira. Mana nyagasani, kugendera akagabo kagaburirwa ibisiga, kagaburirwa ibisiga kandi urugendo rwiza. Ako wa mujinga urumva ko wongeye kuneza uramuhira imbere. Uwo byiteye se wamusigaho. Reka byanze boss aragushaka. Ndashaka ukaburirwa wahenewe. Ariko bro nuciye iki? N'ubugufi wagira ngo nubwo imbaraga sana gasura wagira ngo nakakimonye. Wakajyaza. Boss ni inzira iva mu cyumba ijya ku gitanda kwa so. Mwaramutse boss. Karamukana inkari z'abatwara. Kora imbeba mu menyo. Asika dukuru bwaramukanye umutima mubi byagenze bite? Karamukire ku gishanga ushaka iminyorogoto y'uri buryo ukagaburira umugore n'abana, wabibura ukaza unyabiraho umbaza ngo kadogo kadogo. Singira kubibwira se. Oya ntago ari wowe. Ninde? Nindera ya ndezi mukuru w'indege. Mwese reba undeka nkubaza. Ari nge nawe uhemba undi ni? Twese turafashanya kuko ugomba guteka na uba ugomba guteka igihe nahari. Ko nawe udahari ndateka. Gateka amabuye, gateka amabya yawe. Kasongo yeye. Peace. Burya boss nutwo tuntu ufite buriya se umugore wawe mumarira ikira ndaje nzamutereta nzamukuryana rwose ubwo nzaba namukojejemo umunsi wa mbere akaba n'umunsi n'umwe ashobora kongera kukwiteza we nyangaraga. Kamari guhimbi wambwa. Izina wambwa nzahita nkuta buri munsi. Boss mwaramutse. Karamukana ihinga wangegeraho. Hajya wavuze ngo ngomba guteka mu gihe udahari. Ngomba guteka mu gihe nahari kuko nanjye yo udahari ndateka. Nese ko ngiye kukurukanura bigenza. Ntago ndi butahe. Urataha. Ntago hano ni kwa so cyane kwa nyoko. Oya ni kwa so nyoko. Hano ni iwanjye rero ngiye kukwirukana taha. Ariko boss reka nkubwire. Hariya hepfo hari umukecuru ajya avura abagabo ubugabo bwabo ikintu cyabo kikangana gutyo kikamera gutyo burya agera ku mugore akamusunika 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 umugore hehe no gutaha. Ndavugisha ukuri. Ndavugisha ukuri ahize. Uhabwa rero akamubwira akantu keza. Ngiye ku kwa dogita umuhungu wanjye wa 10. Siko bimeze wabyumva utako kantu. Bose ni sawa kabisa. Reka ngende none ndamubyaza 30. Shanda kubeshya gatsindwa n'Imana ubwo bugabo bwawe bukaba bwakuru uzahera gutyo ahubwo reka njye mu kazi. Nubundi ni kwa kundega ngiye karyasi ndabafite.